arambwira ati cara hano ndaje, urumva yari umumotari. Ese urusengero ruri ngo ruri hariya haruguru, ngo ariko ngo reka njye gutanga moto ngo ndagaruka. Ese korari baragerageza pe, baragerageza barasenga, abanyarwanda bahari bagerageza gushaka Imana mu mbaraga zabo bafite nyine, ntago bagenda ngo bagwe bashire burundu, cyangwa hari n'ukuntu umuntu abura umwanya wo gusenga ariko atari uko abyanze, ariko abona abanye nabo baragerageza. Baragerageza. Nawe wabonye yuko bagerageza, ubona hari amavuta, hari bafite imbaraga z'Imana, bagikomeje urugendo. Barakomeje. Kugaruka, wagarutse ryari ugaruka mu gihugu cy'u Rwanda? Nagarutse mu kwezi kwa 4 mu mpera za Kondumba, aribwo ndageze mu Rwanda. Mu kwezi kwa 4 muri uyu mwaka? Yes, yeah. 2022. Wari umazeyo iminsi? Iminsi yari igiye. Umuryango se mwari mwarajyanye cyangwa wari warabusize? Abana nari nabo, urumva nari ngiye mu murimo w'Imana, abana bari basigaye. Uyu munsi wa none se wabikiye iki abakunzi ba Nayot TV? Kubasangiza ijambo ry'Imana, ubuhamya, hari n'ibindi umwami Imana ajya abasha kudushoboza. Hari nubwo umwuka w'Imana ashobora kugukoreramo ukavuga ati hari umuntu uri Bugande Imana inyeretse uyu munsi wa none, udafite inzu ngomba kumwubakira inzu. Byose birashoboka. Ariko hari ibyo Imana yashyize ku mutima wawe. Imana rero iba ifite ibintu byinshi yadukoreye, cyangwa ibyo kubwira abantu byo birahari, ahubwo igihe cyacu ni gito. Ubwo rero Nayoti ntabwo nzi bakunda iki, ni ikihe kintu kibafasha, ariko muri twe harimo ibintu byinshi. Rero ntabwo nzi ngo Nayoti irashaka iki, aba Nayoti barifuza iki, ikibaryohera ni iki, ko muri twe harimo ibintu byinshi bitandukanye. Nayoti bakunda ijambo ry'Imana, Nayoti bakunda ubuhamya. Kugira ngo igituma dukunda ubuhamya ni ukugira ngo twumve ahantu Imana iba yarakuye abantu n'aho ibagejeje, kandi hari n'aho yitegura kubageza, kandi wa muntu ukirwana intambara zimwe na zimwe tukiri hano mu rugendo, kugira ngo nawe abashe gukomera kandi izo ntambara azihagararemo neza. Yego. Muri gihe habamo byinshi, ubuhamya turabufite, ijambo ry'Imana Imana arariduhaye. Yego. Ubwo rero icyo mwifuza ntacyo waduhera ku buhamya n'ijambo ry'Imana ukariduha, nubwo burya wasoma umurongo umwe ubundi ukaduha ubuhamya. Ibyo byose byatugana se ko umuntu agira ibice byinshi. Ndamenya ari uguhera he umuntu agasoreza cyane ko aribwo bwa mbere uje kuri Nayot TV. Watangiraho ubuhamya bwawe butangirira, wenda umaze kuba mukuru, umaze gushyingirwa, ndabizi wagiye ukora umurimo w'Imana. Ubu ngubu mbere yari imidugudu, cyangwa se imbere yari imidugudu, ubu ngubu muri ADPR bisigaye byarahindutse, bavuga ngo ni amatorero kubera ivugurura ryagiye ribamo cyangwa impinduka zagiye ziboneka. Ndabizi wagiye ukorera ahantu henshi rero, uvuga ubutumwa, ndetse ntabwo ari no muri ADPR gusa, ndabizi wagiye ujya no mu yandi madini, kuko itorero ryo burya riri mu ibanga. Yego. Ku buhamya nta kibazo. Wenda mu ngingo z'ingenzi abantu benshi baranzi na Nayoti, harimo abantu benshi wenda banzi, wenda nawe twari tuziranye, twaraturanye, ariko ubuhamya bwanjye bwinshi muri iyi minsi wenda kuko igihe dufite ntabwo byashoboka. Yego. Ko iyo umuntu amaze kugira imyaka iri hafi gushyika 40, kuvuga urugendo rw'iyo myaka ku minota umuntu aba afite ntabwo bikunda. Gusa kimwe cyo abashaka kuzajya bakurikira ubuhamya bwa Mama Vanessa bagiye muri telefone yabo, kugira ngo tuze gutanga resume, bakwandikamo Mama Vanessa TV. Ibyo birahagije. Nubo rero wamara kujya muri iryo zina cyangwa kuri YouTube,
nibwo ukurikira neza. Ariko uyu mwanya kugira ngo mbitondagure biragoye. Ariko njyewe wicaye hano ndi umugore, ndubatse, Imana yangiriye neza, ingirira ubuntu bwinshi. Icya mbere yampaye agakiza ndi umwana mutoya, irakandindira, irahandindiraho abandi bapfiriye, Imana arahandokoreye, ibyo ndabishimira Imana. Urumva imbyaro 7 harimo amateka. Mama Vanessa rero mureba, hari icyiciro cya mbere hakaba n'icya kabiri. Nk'uko muzi ko Imana ihamagara umuntu, ikamuhamagara ifite icyo ishaka kuzamukoresha, igira n'uburyo imunyuza ahantu runaka. Rero Mama Vanessa ku buhamya bwanjye nta buhamya bwo mu byaha mfite, wenda ngo mvuge ngo Imana ngo ndi umukobwa ngo byagenze gutya, oya, ntabwo mfite. Nagize ubwenge ku myaka yanjye 12 nibonye mu rusengero. Nagize ubwenge, mbongera amahirwe yo kuvukana n'abavandimwe bageze mu nzu y'Imana mbere yanjye, kuko mu muryango mvuka ndi umwana wa 8 aribwo bucura wa nyuma, turumva abandi imbere ni bakuru. Rero nagize umugisha wo gukizwa nkiri muto, mbatizwa 95, urumva nari mu myaka 13. Ubwo rero urwo rugendo rwo kubatizwa ninjira mu itorero rya ADEPR, kuko ariho nabatirijwe, niho nakoreye umurimo w'Imana w'uburirimbyi. Ubwo nahagana he? Mu Kagarama. Niho mudugudu, kuko ni naho mvuka. Ubwo rero niho nakoreye umurimo w'Imana mu myaka 20 igeze, nibwo ninjiye mu cyiciro cya mbere cy'urushako. Mu myaka 20. Warakiri nari mutoya. Uburyo byagenze byari amateka. Ubwo rero kuva ku myaka 20 guhera icyo gihe nibwo hanavuga ngo harimo ubuhamya bwanjye, n'izingiro ryabwo rizingiye. Niho ubuhamya butangiriye. Niho urugendo rwo gushaka gukanguka, kumenya Imana guhamagariye iki, kumenya ugiye gukorera Imana mu buhe buryo. Iyo umuntu akiri urubyiruko, hari ibintu byinshi adashobora gutekereza, kandi ntushobora gutekereza ibintu byaho utaragera. Icyo ntabwo gishoboka, kimwe nk'uko utageze umuntu aho utaragera. Buriya biragora kugira ngo ujye kuvuga icyiciro cy'ikintu utarakigeramo, biraguhenda. Ari nayo mpamvu mboneho kubwira abantu badukurikiye cyangwa baduteze amatwi, uzirinde cyangwa uzitondere kujya impaka cyangwa kujajinga umuntu ku kintu utarakandagizamo ikirenge. Ntabwo uba ufite amakuru yacyo, ntabwo uba uzi ngo biva he bijya hehe. Iyo uri umusore ntushobora kurenga imbago z'ubusore, kandi icyiciro cyose kigira intambara yacyo. Iyo uri umugore urwana intambara z'ubwo bugore, mu gihe ukiri muri urwo rugamba rwo kuvuga ko wubatse, ntushobora kujya kurwana intambara y'ubupfakazi utarayigeramo. Ubwo rero bivuze ngo Mama Vanessa, ubuhamya bwanjye natangiriye urugendo ku myaka 20, niho ninjiriye mu bintu bikomeye. Nibwo navuga ngo ipfundo ry'ubuzima, ipfundo ryo gukura mu by'Imana, ipfundo ryo gushaka kumenya Imana rizingiye mu iyubaka ryanjye mu cyiciro cya mbere. Ndabizi yuko abarokore bajya bakunda kuvuga ngo abarokore begera Imana koko ngo bajya bagendana ijwi ry'Imana. Ujya gushaka nta jwi wari wumvise, cyangwa mwarahuye murakundana, cyangwa mwebwe mwarakundanye ubwanyu gusa? Gasasa umbajije ikintu gikomeye.
ntaye muruzi ariko ndarwikuramo tu abantu benshi barabitegereje ariko ni nayo mpamvu Gasasi urambajije ariko reka mpere hano nsubirize urubyiruko ku cyo umbajije. Urambajije ngo barakurambagije cyangwa se umbajije mu buryo numvaga nshaka kutambazamo. Iyo umbaza uti ibyo bintu byakubayeho warabiteguye byibura, ariko reka ngo usubize niho igisubizo nkiguye. Ntabwo urugendo rw'urushako rwanjye bwa mbere rwabaye urugendo nateguye. Ndashimira Imana ko iki kiganiro cyangwa uyu murimo turi kuri uyu musozi wa Murambi, aha hantu mpafite amateka cyane. Aha ngaha niho ubukumi bwanjye nzi neza, niho natangira urugendo rw'urushako. Kuko icyo gihe njya kubana n'umugabo twatandukanye, tubaniye mu Gashyekero, tuhamara nk'amezi nk'abiri duhita tuza hano muri Murambi, kuko numva turi Murambi kuri uyu musozi. Ni muri Murambi. So rero mu kuza muri Murambi, urumva nari umwana w'umukobwa umaze amezi abiri nshatse. Ariko mu kuva mu Gashyekero, hara twari turari hara ku gasoko, ku ijoro rya mbere. Gasasi urambajije ku ijoro rya mbere ryitwa ko ndi umuntu nyine watashye muri iyo nzu. Ariko mbere y'uko ninjira muri iyo nzu hari icyahabanje. Mbere y'uko mfata icyemezo cyo kuvuga ngo mbanye n'umuntu cyangwa turishingiye, hari ikintu cyabanjeho. Kandi icyo kintu ntabwo abantu bakizi, ni njye nyir'ubwite cyabayeho. Njyewe icyiciro cya mbere narahohotewe, nakingiranywe n'umuntu wenda mugisha mfite korari naririmbyemo i Murambi, abo twaririmbanye muri Besareri benshi barabizi. So ni ukuvuga ngo njyewe nari mfite gahunda yo kujya kwigisha indirimbo. Bambwira ko ngomba guhagarara kuri urabona bari batarayi Kicukiro ku ishyamba, bari batarahazitira bikiri kwa kundi byari bimeze intambara irangiye. Rero bambwira ko ngomba guhagarara ku isoko, hari umuntu uza kumfata akanjyana kwigisha indirimbo muri korari. Uwo muntu ntabwo nari muzi, nta telefone zari ziriho. Bambwiye aho mpagarara, ndahagarara ku kantu k'agakiyosike, bambwira isaha ndayihagerera, byari hagati ya 7:00 na 8:00. Bambwira ko ngomba kuba mpari. Uwo munsi rero nahageze, uwo basabye kuza kuntwara ngo njyane kwigisha indirimbo niwe waje kumfata, aza ari umumotari. Urumva sinahabari. Unaparika imbere yanjye ati nimwe bambwiye kuza gutora. Nise wowe urindi? Ati noherejwe na korari iyi n'iyi, bambwiye ngo umwana w'umukobwa uhagaze aha ngo nze mutore. Kubera ko nambaye rinete nkiri umwana muto, icyo gihe asanze nzambaye koko. Nicara kuri moto, umuntu nkawe yakanjyanye mu rusengero, anjyana mu gipangu yabagamo. Muri ghetto. Ngo muri ghetto. So ubwo rero urugendo rwanjye rw'imyaka 20 rwafungiye aho uwo munsi. Mvuye mu rugo mfite ikaye, ndi bwigisha indirimbo, nigishaga amakorari nyatoza Murambi. Rero ndi bwigisha indirimbo, umuntu aranjyana, mbona yinjiye mu gipangu. Urumva wicaye kuri moto, umuntu ari bukujyana ahantu kuko urusengero rw'Umurambi nibwo bwa mbere nari ngiye kurugeraho, ntabwo nari mazi. Urumva bakubwiye ngo umuntu araza gutora kubuzane, ntabwo ubuhazi. Ninjiye muri ghetto rero, umuntu anyinjiza mu nzu, arambwira ati cara hano. Ndaje. Urumva yari umumotari. Ese urusengero rurihe? Ngo ruri hariya haruguru, ngo ariko ngo reka njye gutanga moto ngo ndagaruka. Ese korari irepeta sangaye? Ngo irepeta ngo mukanya ngo mu masaa 9:30 ngo turaba dutangiye repetisiyo. Urumva mpageze 8:00, urumva iminota irimo ni mike, ntago wananirwa kuyihanganira. Umunsi rero umuntu yagiye atyo, ni uko yasohotse
yabanaga na murumuna wiwe. Murumuna we rero aje wahita akinga. Muri uko gukingiranwa urumva umuntu araje agusanze muri saro, ahise akurura kugi. Wowe wicaye muri saro ku muntu winjiye akikubona agahita yegekaho, kuko uwakinze yarambwiye ngo reka negekeho ngo nta kibazo. Kakaba nakugi k'imbaho gafite udukondo dupata tw'udukondo tumwe bafungisha, tumwe binjizamo ka gakondo binjizamo ugafunga n'akagufuri, apana igikondo cy'icyuma kagapata. Noneho akuruye urumva umuntu akoresheje ijambo kwegekaho ntabwo uri buhuze no gukinga. Kumva uko yagakuruye urugi we yakinze deja, ipata ryagiyemo inyuma. Njye wicaye kuri iyo ntebe ya sheze nta makuru, nta nubwo ndi bubaze ngo wegetseho, kandi umuntu ambwiye ati reka twegekeho hano hanze. Babaga mu nzu zirimo uturyango twinshi. Ndica nditurije ntegereje umuntu uza ko tujya muri korali. Nta saha nari mfite, nta telefone nari mfite, ndategereje umumotari ugiye ngo azanjyane. Saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12 nkora ku rugi, urugi rurakinze. Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5 urugi rurakinze. Icyo gipangu kubera uturyango twinshi twabagamo, twari uturyango tubamo abamama bibana, abafiyemere ariko bakora umwuga w'uburaya benshi. Kumbi iyo nzu rero we na murumuna we bakaba bafite amateka banditse ariko korali itazi. Urumva murumuna we gukinga ni ubuzima bari bamenyereye, bw'uko winjiyemo akinga. Urumva bafite ukuntu wenda basangiraga n'abakobwa mu bwenge, ko ntabwo umuntu yari gupfa gukinga adafite gahunda yo gukinga. Saa 5, saa 6, hagati ya saa 6 na saa 7 z'ijoro nibwo umugabo yaje. Yari umusore icyo gihe. Urumva ni nabwo bwa mbere mubonye, ntumbaze ngo namenya ngo yitwa, ibyo sinanabimubajije kuko njye nagiye ndi umugenzi ugiye kujya honge. Ubwo wibaze kuva iyo saha navuye mu rugo, nta telefone hari ngo barahamagara, ariko amakuru azwi korali yampaye uruhushya naho banyohereje barahaza. Noneho nari bujye barambura. Uwo bantumye nawe ntabwo nzi ngo yarabajijwe umuntu twagutumye aherereye uwo munsi gasasira. Uvuga batarabona. Mu ncamake iyo nzu umuntu yangezeho saa 7, hagati ya saa 7 na saa 8 ngenekere z'ijoro. Na murumuna we baraza. N'ubwa mbere nkandagiye kuri uwo musozi wa Murambi. Nta muntu mpazi. Ni korali gutangana abaririmbyi ukujyana arakugarura. Iyo saa 7 y'ijoro naramubajije ubu ni igihe ki, ngo saa 7 zirabura. Saa 7 z'amanywa cyangwa z'ijoro? Z'ijoro. None se ko mwankingiranye, ko ariko njye nagusize muri saro sinakinze. Ntibaza uyu muhungu umupfaniki ngo ni murumuna wanjye, ngo mubaze ibyo yakoze. Murumuna ahita amusubiza ngo ibyo umenyereye ntubizi. Ubwo urumva icyamusubije njye ntabwo nzi icyo amenyereye. Sinari no kujya impaka ku bavandimwe. Ndataha se kanserege kuko ni mu rugo mu Kagara. Iyi saa 7 ndataha. Okay, tubyihorere sana moto nyuri. Ngo navuye hano, ngo njya Kicukiro, ngo ndagonga, ngo moto barayifata, ngo nanjye ngo n'umumotari unzanye. Ndataha nte ndarara he? Ngo aho kurara ngo nta kibazo ngo turiyeranje. Mwamperekeje se ko muri babiri. Iyi saa 7 badufata. Ntimugira ibyangombwa se? Ngo turabigira ngo ariko bwije ngo ukiza ngo wakwiyeranja ngo ukaryama. Munyereka aho ndyama muri iyi geto yanyu. Basasi. Imana niyo natangaho umugabo. Bansasi ikiringiti hasi.
kirimo inda kirimo imperi ariko mama we ndaryama nta muntu wankoze buriya kubeshyira umuntu ntabwo ari ikintu cyiza oya nta wankozeho bwakeye mu gitondo hari kuwa gatandatu ndi bujye kuririmba muri korari yo kuri sheri hari igiterane cya Pentecote korari yo kuri sheri ya mbere iriya korari ya mbere ntabwo ndibuka ngo bayita ngo iki ndi bujye kuyiririmbamo urumva gahunda zanjye zose ziri mu rusengero ariko abaririmbyi babuze umuntu iwacu mu Kagarama babuze umuntu mu rugo babuze umuntu ntaho kundangisha hahari wantwaye n'umumotari nta hantu mfite guhamagara ngo ni mu bigenze gutya 11:00 nari mbyutse ntimundangira inzira nshobora kunyuramo urumva banzanye nijoro kuri moto urumva bazamutse kire gisozi cyose cya Gatenga mbaza inzira ishobora kunyura ikangeza mu rugo banyereka inzira ya Gakoki kuri rya shyamba kumanuka hasi ku mugezi naratashye mu gitondo ngera mu rugo sanga amakuru yabaye iki amakuru Gloriose ayishingiye ku rusengero byahageze korari yahamagaye umuntu mwatwereje twamubuze abandi bati umuntu twamuhaye uruhushya ibindi ntabwo tubizi urumva ibindi kubivuga hari abaririmbyi twaririmbanye mu Kagarama kameme birangira itorero bimpagaritse transit nta bintu byinshi nta miyaga ADEPR igira ibyo birazwe bamagarika bambwira bati rero kubera ko waraye mu basore turaguhagarika amezi 3 turebe ko utasambanye utatwaye inda icyo kintu turagikora gasasi namanitse amaboko ndavuga nimba bishoboka muze tujye kwa muganga mupime nta muntu wigeze ankoraho kandi wakinze siwe wanjyanye hagati y'abavandimwe ntabwo nzi umukino uhari gusa mwene nyina yabwiye mukuru we ngo nibyo amenyereye nimba ari ugukinga nimba ari ukuzana abantu ntabwo nzi akamenyero kari muri iriya nzu ubuyobozi bwanzura ko amezi 3 ngomba kujya hanze korari ngahagarara igaburo ngahagarara kugira ngo barebe ko mu mezi 3 ntanda yavuyemo kubera ko nta kintu nari nakoze nta nicyo nari nanakorewe bambe numvishe nkomeye mu mutima wanjye ubwo rero mu ncamake icyo cyumweru nicyo nahuyemo n'abajyanama babi buriya abantu benshi bazira inama mbi hari abana benshi bagwa mu rwobo bakagwa mu bajyanama babi bakagwa mu bantu mu gikundi bakagwa mu kigare cy'abantu badafite inama zarokora ubuzima bwabo ahubwo umuntu akanezezwa no kuba yakuroha umuntu wa mbere wangezeho ni umudiyakonikazi w'umumama w'umupfakazi ku mpamvu z'umutekano we sindi buvuga izina rye ariko ni uwo mu Kagarama ariko sindi bumuvuge kuko iri ni itangazamakuru naramuka bibonye azahita yimenya yaranyegereye yansanze mu rugo ari mu gitondo ubwo mama yari akiriho amarira ari menshi nanjye ubwanjye mbabaye kubera bampagaritse ntacyo nakoze nahakanye byananiranye nari bujye kuririmba biranze korari nari kwigisha indirimbo ntibikunze urumva ku myaka yanjye 20 nguye mu kintu ntateguye kandi sinacyo cyari cyamvanye mu rugo umuntu wa mbere yangezeho ari mu gitondo arambwira ati twakoze inama twagutenze ninabimenye ariko inama ngiye kukugira uyubahirize ndi mukuru narabyaye mfite abana mu ngano niko ubu urabona uzahagarara imbere y'itorero ukabwira abantu ngo wararanye n'abasore babiri uri umwana w'umukobwa umeze gutyo ubwo icyo bisobanuye uzarenda upfa mu buzima bwawe nta mugabo ubonye none se ubwo ikiza ni iki inama nakugira shaka ukuntu wishingira n'uriya muhungu ikiringiti nabonye se intebe imwe nabonye isafuriya imwe nabonye ndamubwira nti ntabwo bishoboka umuntu ntazi ntigeze mbona ati fata ijambo bita gusambana uriteranye no kwishingira icyoroshye ni iki ntiguhagarara imbere y'itora uvuga ko wishingiye no kuvuga ko wasambanye umwana w'umukobwa
ntibitandukanye n'ukwatura ko wishingiye kuruta uko wasambana. Ubwo si inama nakugiriye ni iyi. Kumbi ibyo bari kumbwira niko begereye umusore, ariko se uvugishije ukuri, uriya mukobwa wamuraranye mu nzu buracya ararahira inkanda y'abakuru ati twamuraje mu nzu, ntawamukozeho. Uri igicucu mu mutwe, umukobwa umeze kuriya ahubwo wowe waranasaze waratombotse. Inama tukugiye n'ubundi twaguhagaritse, mushake umugira umugore. Abajyanama batwegera mu buryo butandukanye. Ikintu nibutse ni kimwe, twari mu masengesho ya korali, Imana idutumaho umuntu wari uvuye Igikondo ka Rugira, ankura mu baririmbyi, arambwira ngo ngwino mvugane nawe, aransohora mu gikari cy'urusengero, arambwira ati nanze kubivugira muri bene so, ariko umva ibintu Imana imbwiye. Urumva ngo umwana w'umukobwa turi muri korali mu masengesho, ariko anjyanye hanze amu butumwa. Arambwira ngo wa mwana w'umukobwa ugiye kuziga ishuri bita urugo, uzaryiga urugendo rutari rugufi, ariko nyuma yaho nuryiga neza ukarisoza amahoro, Imana izongera ikugenderere bwa kabiri. Ndamubaza nti se bwa kabiri gute? Arambwira ngo ibyo uzabimenya wabyinjiyemo. None se mbigenze gute? Arambwira ngo ugiye kwiga ishuri bita urugo, uzaryiga igihe kitari gitoya. Urumva umuntu watanze ubutumwa, ariko mbonye iyo kese ibaye nkurura rya shuri, ariko mbonye ko ntagiye numva ko atari ryo. Ku rusengero barabitangaza, inama nyobozi iraterana, ndahagarikwa muri korali. Abajyanama bangezeho nawe bamusanze, birangira byanzuye ko ngomba kwishyingira. Yaje kundeba umumotari, kumva ni nabwo nabashe no kumwitegereza neza. Rero arazahagarara yacu ku irembo, avuzeho n'abana bakinaga ku irembo. Umwana wambwira ngo hano barimo umukobwa ngo bita ngo Gloriosa, yari yabaririje kuko iwacu yari atarahagera. Urumva yamuhe santere mu rugo ntahazi, ariko abandi bantu baramurangira. Urumva mu baririmbyi barimo abamotari n'ibiki. Baraza barambwira ngo hari umuntu ugushaka. Ndasohoka nsanga yambaye ingofero, mwitegereje mbona ni wa wundi. N'ibite zawe ngo njyewe ngo umpa akanya ngo tuganire. Byagenze bite? Ngo barampagaritse. Ese baguhoye iki? Ngo bari kumbwira ko twasambanye. Ese twarasambanye? Ngo hoya, ngo ariko ngo bampagaritse. Ngo wese bitane nanjye bampagaritse. Kuko sumba igisubizo cyiza ari iki? Ntago mbizi. Ngo waje se tukishingira, ntise ufite iki mu nzu? Kiriya kiringiti n'iriya ntebe imwe hariya niho ndi burare? Ngo hoya, ngo umuntu ngo abishaka ngo wamaze ngo kuza. Ndebye umugabo gasasira, ndebye n'inzu, ndebye itorero, ndebye guhagarara imbere y'itorero, ndavuga Mana ndabigenzanya. Imbaraga zo gusenga ntazihari mu myaka 20. Umujyanama wangezeho yagize imbaraga kuruta undi wese. Ikitwa mu rugo bo bababaye kuko nta kuri bafite kwemeza ko ibyo bintu bitagize gute bitabaye. Ndavuga ngenda nzabitekereza. Umujyanama wa kabiri aragaruka, arambwira ati igisubizo cyiza, genda ubane n'uriya muhungu uzagaruke watura kwishyingira. Gasasi mbere yuko ngenda nagiye gusezera umushumba, njya kuri sheri kuri paruwase. Umushumba ndamubwira, antumaho, yantumyeho mwarimu, arambwira ati namenye amakuru ko wazinze ivarisi. Mba ndarise. None biragenda bite? None se mushuko mwamagaritse mukamagaririka amezi 3 mukambuza kuririmba mu rugo nta muntu turi kuvugana, ubu se mwamagarika iki? Arambwira ati tegereza amezi 3 turebe ko udatwite. Kubera ikintu Imana yanzuye, niyo waba umeze uti, niyo wagikwepesha ubwenge bungana iki, inzira Imana yashatse kunyuramo ari ahantu uzigira, final ugomba kuhaca. Zarangiye ubwenge bwanjye
nimba ari uwabukorose nabuze hirya mbura hino ndeba korari najya njya mu iteraniro abana baririmba nkarira umutwe ukenda kumeneka. Ibi ndabivuga hari abantu babizi. Byarangiye mfashe umwanzuro ariko wa gatatu nta byumweru bibiri byaciyeho nuko kubu nzahagarara imbere y'itorero nature ko nasambaye oya kangende. Umusaza wanjye aranyicaza arambwira ngo hano ugiye urahazi ntabwo mpazi. Uwo mugiye kubana uramuzi nazinze ivarisi kandi ubwo mama we nari kuvuga uragiye ndagiye ugiye ntabwo mpazi. Yakubwiye se kwaba hehe? Ni njyewe namubonye aho hantu murambi ntari kwambwiye ngo afite ngo yakodesheje mu Gashyekero. Urumva na bwa bwana ibyo ndi kuvuga ni ibyo ngibyo. Umusaza wanjye arambwira ati nkugiriye inama wareka iyo nzira. Ibyo ntabwo nabyumvise. Basase nagiye mbabaye mvuye kuri sheri nagiye n'ivarisi niparika ku muryango ku mushumba nsohoka haramubwira ngo angeze yari yambwiye ngo nzafata umumotari ngo ageze mu Gashyekero ku gasoko niho twabaye. Mbaza rero iryo joro ryo ku mu Gashyekero ubundi mpite mfungira ntugire ibindi bintu wongera kumbaza kuri bese. Yego urakoze. Yes nageze mu iyo nzu ari kuwa gatatu mu gitondo uwamperekeje umwana w'umukobwa wamperekeje yarayaho arara muri salo ndamanuka njya mu cyumba nkubwira ko iryo joro ry'uwo munsi ntiyigeze ankoraho. Wumve habe ndavuga ibintu biri kiriya ntiyigeze ankoraho uwo munsi. Nari mfite amarira udashobora gusobanura urarize bagukubise mbabaye ndebye ubuzima ninjiyemo nsanga nagatanda kangana gutera nka paseri y'umwenda wa matora. Urabona akamatora k'abanyeshuri kashaje n'ibiringiti nsanga umuhungu doko ni isahani imwe n'agasafuriya kamwe n'ako kamatora kazinze na za ntebe ebyiri z'imvunwa zimwe zo mu cyaro zimwe bakunja gutya zimbaho adono ngo yazivanye. Reba imyaka veni ndeba gusa uyu muntu aho icyo gicuku ndi kurira nibwo numvise bya bintu bw'abuhanuzi bwa wa mugabo ishuri ntitayari ndahakandagiye. Mbaza ngo mu gitondo byagenze bite 12:00 iki kintu abantu ntabwo bari bakizi nivugiye kuri Nayote 12:00 umudamu yarakomanze afite inda y'amezi 6 azana inda arakomanga. Hano niho kwa Musafiri ndavuga izina rye kuko ariryo bambajije. Ndavuga nti nuwuhese w'umumotari ntiyego ngo mubwire ko mushaka ngaho mubwire kurinde mubwire ko Angelique aho kwande ngo bakwa Metusera hano hepfo mu Gatenga muzehe ntimubwire ko mushaka ndagenda ndako urumva ku buriri ni hari umuntu gushaka amaso yabyimbye arangana atya yanatukwe none ko yarwara byabaye inyama. Ni hari umuntu gushaka ngo ninde ntarambwiye ngo Angelique kwa Metusera mbona umugabo umutima umuvuyemo ngira amakenga ngo ntazi mbona nyine yo gutya mana ko nta kintu ndakora ko ndi umuziranenge ahantu harimo ikintu ariko nkibwira inama yo guhita mpava. Ndavuga nti uyu mugore ni nsangi inda ari y'umuhungu ndahita nca. Umuhungu arabyutse araje naho umudamu none se kubizi ko ndi umugore wawe ukaba warambwiye ko tugomba kubana ko ejo bundi wambwiye ngo washatse inzu bakaba bambwiye ko warazanye umugore ibintu nkoreye n'ibiki. Hinduka njye Gasasi hinduka njye naruvuye koko nabaye umusazi mu mutwe na ya myaka 20 urumva sindi buzumbinga ibintu byaba birimo aho. Icyo nakoze wumve nabwiye umukobwa muratwite ngwi nishani njye nta n'ikintu nigeze nkora nijye nta kintu nigeze nkora none se tubigenze gute ampi igisubizo cyiza umwana w'umukobwa nabwiye banza umbwira urindi ngo ngiye ngo Angelique iwacu barabishe dusigarana na musaza wanjye kwa Metusera bari bancumbikiye rero yari yarangiza umugore namusangaga ahantu yabaga ruguru iri Murambi ariko yari yaranze ko tubana kubera ko abana na murumuna we. Numva bya bintu wa muhungu yamubwiye murumuna we nibwo buzima
yari abayemo. Bivuze ngo n'itorero nta makuru ryari rifite. Natanze igisubizo, ndamubwira nti ngaho nimutuze mbahe igisubizo. Ndamubwira nti mva rero wa muhungu we, ntiharya bakwitande. Icyo gihe niko namajije ngo njye nitwa Musafiri. Urumva ahantu ngiye sinzi, nta zina, nta murenge, nta nubwo ishwi, ntiharya bakwitande ngo nitwa Musafiri. Numva rero ngubwire, fata ikaramu n'urupapuro, turi babiri, hitamo umuntu umwe wemera kubana nawe. Umwana ni imfubyi, wamugeze umugore. Ndamubaza ese undi wari umukristo ntise usengera ngo mugatenga? None se korari irabizi ko ufite umugore? Ngo ntabyo navuze. None se ubu kuki wemeye kuza kumbwira ngo tubane uzi ko ufite umuntu ufite inda? Ndamubwira Angelique, nimba akiriho barapfuye nta nubwo mbizi. Angelique, njyewe ndakwemerera kuzakurerera umwana, ariko nakwandikira urwandiko uzaruzane wanabyaye, ndarusigarana nawe urutware, njye uzanzanira umubebe, nzamukurerera. Ariko nimba udafite uburyo bwo kurera umwana, uri imfubyi wari ucumbikiwe, genda bikwemereye. Umuhungu yicaye afata urwandiko, njyewe Musafiri Pascal nateye inda Angelique, ndemera ko inda ari iyanjye. Naho umukobwa, oya andika ko ndi umugore wawe. Ndati hoya mfite umugore, nanjye ubwo turabana, ariko se mwakumvikana, ngenda kwemerera ko nzakurerera, nimwumvikane mu nyandiko. Ngo kuki adashaka se kwandika ko ndi umugore? Ndabwira nti rero njye ndemera inda, kereka nimba wumva ko turi bane turi abagore babiri, ngo hoye ngaho hitamo rero. Ngo nese ubwo njyewe ndamara kuvuga ko yanteye inda ngo ejo akankwepa, njyewe mu rwandiko wandike ko nkwemereye kuzakurerera imyaka y'ubuzima bwanjye. Yasize urwandiko, ndutangirana kuri iyo tariki, ndarubika. Angelique muheruka ubwo n'amaso yanjye. Nyuma y'aha makuru naje kuzamubaza, ariko Angelique yaje kubyara, ngo yarambwiye ngo musaza we ngo yayikuyemo. Ese ubifitiye gihamya? Ngo ntabyo nzi. Wambwije ukuri tugafasha umwana ko dufite inyandiko, ikikureba muri ibyo ni ikihe se? Go ahead. Kuva uwo munsi rero nibwo ninjiye mu ishuri, nkandagizamo ikirenge neza, ndicara ndatuza. Inzira y'umusaraba w'urushako yatangiye kuva kuri iyo tariki, ihera 2003. Nayishoje neza 2016. Ubu ariyo myaka. Kuva 2003 kugeza 2016 harimo amateka, harimo imibabaro, harimo inkoni, harimo icibwa inyuma ndengakamere, harimo ibintu byinshi bikomeye. Igice cyanjye cya mbere, resume yacyo. Gasasira rero Gloriosa, yego, cyangwa se Mama Vanessa cyangwa se Gloriosa, amazina y'umugisha, Mama Vanessa. Ese wari ugiye gutoza korali, ariko biba ngombwa ko bagukatana. Abo wari ugiye gutoza cyangwa abo wari ufitiye invitation, baje kuza gukurikirana, bamenya umuntu uri kuza kudutoza, byamugendekeye biti? Barabimenye cyane ko ari nabo batanze raporo ku mudugudu wo mu Kagarama. Barabimenye kuko ba bantu bo mu gipangu, ba badamu babagamo, nibo batanze raporo ko harimo umuntu warayemo nk'uko bisanzwe. Rero ntabwo babaga bazi kumenya iyo ibyaha byakorwaga byitirirwaga muri umunawe. Ubwo rero abadamu babagamo aho baravugaga bati harayemo umuntu, nibo batanze ayo makuru kugira ngo aho nari bujye kwigisha indirimbo babimenye. N'ubwo buryo babimenyemo. Kuguhumuriza ntabwo bigeze bakurikira. Oya, urumva Kanserege na Murambi nta muntu wigeze angeraho n'umwe. Ikindi nakongera kukubaza kandi, wari umaze kumenya neza yuko nta kintu ufite ubona ubuzima bugoranye bwo kuzabana nawe. Kabiri, wari umaze kumva ijwi ry'Imana, kuko Imana ivuga mu buryo bwinshi, ariko tumyeho umukozi wayo irakubwira ngo urugo
utangiye cyangwa se urugo ugiye kwinjiramo mu ishuri, aho ngaho wabitekerejeho iki? ntabwo iyo wamaze kwinjira mu kintu kiri konfirime kivuye ku Mana ari nk'ishuri kwicajemo, ubwenge bwo gutekereza kuyikura ntuba bufite kandi n'Imana ntiyabuguha, kuko uba umeze nk'uri boroke, uba umeze nk'ufite ipingu, uba umeze nk'umuntu bacometse ahantu. Imana yo iba ifite inyungu z'ibyo ishaka kugeraho, kuko iyo mba ndufite ubushobozi nari kuba narahavuye, ariko imbaraga zo kuhankura ntabwo nigeze nzigira, ahubwo narushijeho kwinjira mu bibazo mbona nta handi hantu ho kubihungira. Ndavuga finally nabaye umugore byarangiye. Natinyaga guhagarara imbere y'itorero mvuga ko nasambanye, ubundi umugore. Ikigenderewe rero ngomba gushaka imbaraga zinsubiza he? Mu rusengero. Kandi koko Imana yarabikoze, ntabwo natinze. Twamaze nk'amezi atatu ndumva ariyo twamaze rwose. Mpita ngenda njya ku rusengero, ndongera kubonana na nyobozi, ndababwira ngiye byarangiye nishingiye, munyemerere rero munyakire nsubire ku murongo. Barambera abantu beza, Imana ibaha umugisha. Itorero ryanjye rya ADEPR mu buzima nabayemo bagerageje kundera, ntago bigeze banjugunya ngo bamfate banjugunye, oya, baranyumvise, abashumba barabyumva, baduha umwanya tujya imbere y'itorero dusaba imbabazi cyaha cyo kwishingira, turababarirwa, mpita nsubira muri korari nikomereza umurimo w'Imana. Nyuma yaho rero ni nabwo twashatse uburyo tujya mu rukiko, naho byafungiye mu rukiko. Twongere tuvuge kuri aka kantu, abantu bazakurikira na Yoti TV, akantu kameze gutya. Iyo Imana ivuze ibintu ishobora kuvugira mu ijambo ryayo, ikavugira mu kanwa k'abahanuzi. Hari abantu benshi b'abakozi b'Imana nagiye numva, cyane ibintu byinshi Imana ijya ivugira mu iteraniro ry'abera, cyangwa ikaba yagusura mu buryo bwihariye wowe ubwawe Mama Vanessa uri wenyine, uri mu kugenda uryamye wicaye gutyo uri wenyine, nubwo Satani nawe ajya azana andi majwi, ariko iyo Imana ivuze ikintu, abantu bakurikiye na Yoti TV aka kantu bakumve kandi bakitondera. Iyo Imana ivuze ikintu, ibigira ngo wowe ucyumvise ubashe gusengera icyo kintu, ubashe gusengera icyo kintu, ibikikubwiye ishatse yakwihorera, ariko iyo ikubwiye icyo kintu ibigira ngo ugisengere, kuko twahawe ubutware, twahawe ubushobozi bw'uko tuzagamburuza imigambi ya Satani. Iyo ari ibintu bivuye ku Mana, Imana irakubwira tumva mwana wanjye ndagushyigikiye, ndi kumwe nawe, nzabikora b'amaso. Ariko iyo ari ibintu bitavuye ku Mana, Imana irakubwira ati b'amaso senga, rimwe na rimwe ubwo uzumva Imana ikubwiye ngo fata amasengesho y'iminsi 2, fata amasengesho y'umunsi umwe cyangwa y'amasaha, ibyo Satani yari yagambiriye Imana ikabitesha agaciro. Bishatse kuvuga yuko icyo gihe nubwo byakugendekeye gutyo, warabyumvise uraburirwa, ndetse n'abajyanama babi mu rusengero burya bashobora kubamo, bakaza bakakugira inama ariko atari inama ivuye ku Mana, abandi bakakugira inama nziza, abandi bakaguhanurira ibitari byo, ariko tujye tugira gushishoza. Ntabwo ari we mbwira, ndabwira abantu bose bakurikiye na Yoti TV, nibo ndi mu kubwira gushishoza. Kandi ikintu Imana ivuze buri wese ajya agira gushishoza. Se n'Imana ivuze ibyo ni kubiganiraho ikindi gihe, kuko tubiganiriyeho byafata umwanya muremure. Ngarutse numvise uvuga Musafiri yuko ariko bavuze Musafiri, mwaje kuza kubana nyine musubira mu nzu y'Imana, aho warugereje mujya mu nzu y'Imana musaba imbabazi, barabakira, mukomeza umurimo w'Imana. Kuko ni rwose, kuko
inshuro nyinshi nakubitwaga abayobozi babaga babizi ku midugudu yose nabayeho yose kandi mugikomeje gusenga tukiri muri korali kandi Imana igakomeza kuvuga tukiri muri korali. Ubwo no kuvuga ngo habaho igihe umukozi aragenda nanjye nyifite nkegera umushumba nkamubwira rero ihangane nakubitwa naza mu gitondo nabibwira umupastor namubwira nti ukundeba uku nkamwereka nko ku bitugu nakubiswe ikabure ya moto akambwira ati mama bava n'umuntu ugukubita acuranga nitumuhagarika tukamukura muri korali kesi irabambi kuko wenda nimba yoroshya ari umucuranzi nitumushyira inyuma y'itorero hari izindi mbaraga uri burwane nazo utari bushobore nanjye nkabura ntagisubiza bigeze ndana byakira. Iyo wajyaga gusenga se Imana yakubwiraga iki? Yambwiraga ibintu byinshi. Yambwiraga ko izanduhura, ikambwira ko izangirira neza. Nkabona ariko ntibishoboka. Abagana kare. Bangwa ukuntu abantu bahanura bakareba hirya, wabisanisha n'ibintu wicayemo. Ukabona inzira ntazo. Ahubwo se Imana yangirira neza mu buhebwe. Umwana umwe babiri batatu. Inkoni sasa na nimugoroba. Mbega harimo akarengane gakomeye. Yabona ko udashobora nanjye ndavuga nti ibi bintu hoya ngewe nageze igenda nabyakira nyambona ntabwo bikunda. Ese umaze kugerayo nubwo twari twabivuzeho umaze kugerayo Musafiri twakomeje kumubona ku mbuga nkoranyambaga kuri YouTube hari na channel imwe twamubonyeho ahetse abana avuga Mama Vanessa yataye abana. Mama Vanessa turamusaba ko yagaruka rwose akagaruka mu rugo ariko na nyuma tuza kubona Mama Vanessa yakoze ubukwe. Mama Vanessa yakoze ubukwe koko cyangwa bimeze gute ibyo bintu? Ntekereza igihe cyaba kigiye kurangira. Igihe ntikirangiye se iminota yacu banze igiye kurangira ariko ubukwe bwarabaye. Yes, kandi buba neza ndashimira Imana yasohoje icyo yari yaravuze. Ikindi cya kabiri kumubona ahetse umwana ni donc urabona abanyamakuru bo babonye ari inkuru bagomba gucuruza kandi kubera ko bo ntibatekereje ese umuntu asabye divorce yumvikanyweho umuntu hagurutse mu Rwanda aramuherekeje amugejeje ku kibuga baraganire bumvikanye ubutane ugiye guheka umwana gute kandi aheka umwana mu nzu harimo umukozi ndi guhemba ukwezi. Ubwo rero kara kantu na kantu abanyamakuru bamusabye nyine kugira ngo bicururize inkuru navuga ati we heka umwana twinjize views. Ntawe rwose njye simurenganya urumva amafaranga umuntu aguha amafaranga ngo nkinira teatire ntago wabyanga kandi n'abana kubaheka kuri we byari igitangaza nta n'igisebo cyari kirimo cyari umwana wahetse urukumva ariko wenda arangaje babikozemo bwari uburyo bwo kugira ngo inkuru baziryoshye cyangwa bagaragaze ko Mama Vanessa nyine yaciye nk'amabere yakoze ibitabaho ariko hari ibintu byakozwe byaraganiriwe bishyirwa muri gahunda umuntu umutandukanye ufite priorite yo kwinjira mu zindi systeme zawe yo gushaka kwinjira mu zindi gahunda. Ubwo ngubwo ndumva nyine mwakomeje waragarutse umugabo mwarazanye cyangwa wamusize hanze iyo yabaga ko twarabibonye ko mwakoze mariage. Umugabo ari ajya ni ikihe gihugu? Umugabo twarazanye turi kumwe nta kibazo. Kandi n'ubundi na leta nta kintu kuko mwakoze ibyo leta iteganya ndetse mubinyuza mu mucyo ndumva nta kibazo na kimwe dufitanye. Ikindi abantu bibaza ku bana abana ndabafite naje mpita ndwana intambara yo kuzana abana kuko Musafiri yahise ashaka undi mugore ubu baranabyaye gusa icyo nshimira Imana abana urabafite abana ndabafite bawe na Musafiri. Yes, wahise ubazana abana nahise uri mu gihugu cy'u Rwanda abana nahise mbazana abana ndabafite. Ubwo rero abantu benshi bibazaga ibintu byinshi abana numva abantu iyo batazi amakuru kuko tukabirumvikana ariko nibashira impungenge nibatuze abana ndabafite nta kibazo. Ubwo rero byarangiye rwose Musafiri ashatse umugore arabyara nta kibazo na kimwe kandi umugore turavugana ndanamushima Imana imuhe umugisha yafashe abana neza garuka nsanga ari amahoro. Umugabo wawe se ni umuzungu ni umwirabura ni umunyarwanda?
uri kurengera ni umunyarwanda ushima Imana n'umunyarwanda. Tuzongera dukorane ikindi kiganiro turi kumwe, tuzakubwira umutumire, noneho tubabone muri kumwe, mwongera kandi kuvuga Imana, mwongera kuduha ubuhamya. Ku ijambo wari wateguriye abakunzi ba Nayotesi cyangwa rijyanye n'ubu buhamya, ni irihe ijambo ry'Imana? Ndabizi uri umuvugabutumwa, ndabizi twagiye dukurikirana ivugabutumwa ryinshi ahantu henshi cyane hagiye hatandukanye. Ijambo ry'Imana rijyanye no mu buhamya cyangwa se rijyanye no gukomeza abantu uyu munsi wa none ni irihe? Munyemerere dusome ijambo ry'Imana, ni iminota mike, ndatekereza iminota dusigaranye ari mikeya. Wenda mu nsanganyamatsiko reka turebe ijambo ry'Imana riri muri Mariko ibice 4 umurongo wa 35. Yego. Bibiliya iravuga ngo aturisha inkubi y'umuyaga wo mu nyanja. Kuri uwo munsi bugorobye arababwira ati twambuke tujye hakurya. Basiga abantu bamujyana mu bwato yahozemo, kandi hari n'andi mato hamwe nabwo. Nuko ishuheri y'umuyaga iraza, umuraba wisuka mu bwato bigeza aho bwenda kurengerwa. Yari asinziriye aryamye bwerekeza, yiseguye umusego. Baramukangura baramubaza bati mwigisha, ntubyitayeho ko tugiye gupfa? Akangutse acyaha umuyaga, abwira inyanja ati ceceka utuze. Umuyaga uratuza, inyanja iratungana rwose. Arababaza ati ni iki kibateye ubwoba? Ntimurizera? Baratinya cyane, baravuga bati mbega uyu ni muntu ki utuma umuyaga n'inyanja bimwumvira? Tuvuge ngo amen. Amen. Ubuhamya nabutanze, harimo byinshi tutavuze, turarezimye, ariko ku minota mikeya dusigaranye urambajije uti ni irihe jambo wateganyirije abantu rigendanye n'ubuhamya bwawe. Ntabwo ndi buvuge ibintu byinshi, ariko ikintu nabwira abantu nkabakomeza binyuze muri iri jambo, nuko umuyaga wose ubaho uberaho gupima inyubako. Kandi sindigera mbona umuntu inzu ye yaguye kubera umuyaga ngo ajye kudekarara muri leta avuga ati ndarega umuyaga ko wagize gute wansenyeye. Narindi kubabwira ko iri jambo ry'Imana risanishije n'ubuhamya, ngira ngo mbwire umuntu, nababwiye ngo ntabwo ushobora kujya kurega umuyaga ko wagusenyeye, kuko umuyaga uhuha upima inyubako ya buri muntu wese. Rero nimba umuyaga uje ugasanga inzu yawe bitewe n'ahantu iparitse, imbaraga z'umuyaga zigaragaza agaciro k'inyubako, ko hari ababasha kubaka bagakomeza ibisenge cyangwa amafondasiyo yabo akabafashe. Hanyuma ikindi kintu cya kabiri, iyi nyanja Bibiliya ivuze ndayihuza n'urugo rwawe, kandi muri uru rugo habamo ibintu byinshi bitandukanye. Ariko ikintu ushimira Imana nshaka kubwira abantu ni uko muri iri huha ry'umuyaga hanasomye ijambo rivuga ngo yari aryamye areba ibwerekeza. Hirya y'uko Imana iryamye mu cyerekezo cy'intambara urimo, hirya y'uko muri iyi inyanja iyo ugiye mu bwato umuraba ukagusangamo, abahanga bavuga ko mugerageza no gushyiramo imizigo cyangwa mukayigabanya, cyangwa amazi yabasangamo mukada, hari ibyo udaha ntibidahike, hari ibyo utereta ntibyemere, hari ibyo ugomba kugerageza kurwana nabyo ntibikunde. Ariko Bibiliya impaye igisubizo, iravuze ngo hari umuntu bakanguye. Imana ishimwe ko tujya tugira imiyaga mu ngo, tukagira uwo duhamagara akitaba. Hari abamama benshi bahura n'ibibazo nk'ibyo nahuye nabyo, ntibabone uwo bahamagara. Rero nimba muri wowe uri muri izi ntambara, uri guhamagara Yesu akakwitaba, nimba wumva neza ko umutima wawe ntacyo guciraho urubanza, uhagarare wemye, uryamye ibwerekeza arahari. Niyo mpamvu nkwinginga ngo wowe banza umenye uhamagara mu muyaga waguteye, kandi umenye imbaraga z'umuyaga waje nimba ufitemo uruhare. Munyemerere dusoze dusenga Imana, ariko nkwibwirire ngo hari umuntu uzahagarika, hari umuntu ufite ubushobozi ku muyaga, hari umuntu ufite ubushobozi ku ntambara. Kandi nkwibutse ko buri cyiciro cyose kigira dayimoni nshyashya, kikagira n'intambara zacyo. Ntihagire umuntu ukucaginga mu ntambara urimo.
wirinde abajyanama babi kuko nabo babaho, ahubwo uryamye ubwerekeza bw'umuyaga ari we Yesu Kristo wa Nazareti aba ari we wenyine uzahamagara, kuko ku isi umuntu wese asenga imana ye. Iyawe mwabanye, iyo mwahuye aba ari yo uhamagara, igaragaza ibikorwa byayo. Bimere nko ku musozi Karumeli, Eliya ahamagara abahanuzi, agahamagara Ahabu akamubwira ati dukure abaturage mu rungabangabo. Wowe mu muyaga ufite, hamagara Imana rurema iryamye mu cyerekezo cy'umuyaga wawe, iragutabara ikoresheje ibimenyetso. Kandi dushimira Imana ijya ibana natwe, ntitwemere ko turohama. Amahoro y'Imana nabane namwe. Mbashimiye ikaze mwampaye, mbashimiye igihe cyanyu, ariko mbibutsa ko rwose ushaka gukurikira Mama Vanessa wandike Mama Vanessa TV, hanyuma tuzagenda tuganira nkubwira ukomere mu ntambara urimo, ukomere mu kaga uri guhura nako, upfa kumenya ko hari umuntu uryamye bwerekeza bwawo. Ntabwo umuyaga uza ushobora kunanira Imana. Nimba yarabwiye Zerubabeli ikamubwira ngo wa musozi we wiyita iki, ndagukuraho uhinduka ikibaya, ntabwo ibibazo urimo byananira Imana. Kandi nkwibutse ko Imana ijya gufata icyemezo itagisha inama umuntu, nta nubwo ibwira umuntu ngo ndanyura hehe, iyo yifitemo ubushobozi n'ubutware. Ijambo rya kabiri rikavuga ngo Imana itandukanye umucyo n'umwijima. Imana ntishobora kwemera kubana n'umwijima ibona muri yo hari n'umucyo. Imana ntishobora kwemera ko wemera gupfira mu buzima, nubwo abantu bakereye ko babona ko ari byiza. Hari ibyo abantu babona ko bikwiriye kukubaho, kuko Bibiliya avuga ngo icyubahisha Imana nuko ikinga ibintu. Hari ibyo yakinze kuri we ntibyaba, hari n'ibyo yakinguriye biraba, ngo abandi bo bubahishwa no kubigenzura. Hari uri kwibaza impamvu uri muri urwo rushako wenda warize. Hari umuntu uri kwibaza impamvu udakora kandi ufite diplome. Ibyo barimo baragenzura. Bibiliya iravuga ngo yakinze nta wakingura. Rero nimba Imana ikinguye, Bibiliya iravuga ngo dore imbere yawe hari inzira ebyiri, kandi ndakubohora ibinyururu uri ku maboko yawe. Aho ushaka kujya ujyaho, kuko igihugu cyose kiri imbere yawe. Nyuma y'uko Imana ikubohoye, ufite uburenganzira bwo kuba mu buzima ushaka. Upfa kubuzi neza Imana iri mu ruhande rwawe. Basore bakobwa, bana batoya, muri kwerekeza mu cyerekezo cy'urushako, ngaruka inyuma ku buhamya, ushishoza inzira ugiye gucamo, kandi wirinde abajyanama babi. Ufate igihe cyo gusenga, kuko nahuye n'ingaruka nyinshi zo kumvira abajyanama babi, kandi sinagisha inama abandi bashobora kuzingira ari nziza. Rero mwihangane, umugore wese uri mu ntambara nk'iyo nanyuzemo, komera, senga Imana ifite ubundi buryo. Uburyo bw'Imana buracyahari, ntabwo uzapfiraho, ntuzahasiga ubuzima, ntuzahasiga amagara. Imana nibona ko wikatiye urugo kuhanzurira kuhaba, ifite ubundi butabazi izazana, kandi ikagutabara utanduje amaboko yawe, utanduje ibiganza byawe, utamennye amaraso yigambirira gukora ikibi. Ahubwo Imana ifite ubundi buryo bushobora gutuma uhava nta kibi ukoze. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Shalom, tuzasubira. Yego, Imana ibahe umugisha Mama Vanessa. Uwashaka kukubona atanyuze kuri iyo channel yawe, aderese yindi yakubonaho